Hello, turabasuhuje mwese abakurikirana channel yacu yitwa Iga Gukora Telefone. By'umwihariko mbanje kubashimira abakoze subscribe. Video yatambutse yatwerekaga telefone n'uburyo zabayeho n'uwazivumbuye, kandi twabasezeraniye ko n'ubundi hazakurikiraho ikiganiro cyerekana igihe zagiye zivumburirwamo. Ngaho rero munyemerere tutagiye kure duhite turasa ku mugambi. Icyo turibanda hano kureba telefone n'ikinyejana zagiye zisohokeramo. Telefone zimaze kuba ku isi ni nyinshi cyane, ariko turajya twibanda buri generation naho se generation ya mbere iyi telefone yabonetse imbere yitwa nguki, generation ya kabiri yabonetse imbere yitwa nguki, aho niho turibanda cyane. Telefone rero yavumbuwe imbere bayitaga Motorola. Iyo phone iratangaje cyane kuko yatangaga iminota 30 gusa kuyikoresha, ariko kuyicaginga byatwaraga amasaha 10 yose. Yavumbuwe mu mwaka w'1973, iboneka muri New York City. Ivumbuwe n'abagabo babiri twizeho muri video yatambutse. Ubwo rero iyi ngiyi yari 1G. Noneho reka rero tugiye ku ya kabiri. Iyo yari Nokia ntoya yitwaga Model 3210. Iyo yari 2G. Iyo yabonetse mu mwaka w'1991, ibonetse muri Finland. Mu kinyejana cya gatatu ariyo 3G, habonetse telefone yabonetse muri izindi zose yitwaga BlackBerry 5810. Iyo yakoreshaga network ya 3G. Yabonetse mu mwaka wa 2001, ibonekera muri Japan. Nkuko nabisobanuriye rero turajya tubanza kwibanda kuzasohotse bwa mbere y'izindi muri generation. Mu kinyejana cya gatatu rero ayo twise 3G, nibwo habonetsemo ubwenge n'ubuhanga bikataje bivuye mu Bayapani. Ubwo habonetse smartphone yari ifite kalendari, ifite indirimbo, ifite za keyboard z'amatushi, ndetse ifite na security, ifite internet n'ibindi tufite ubu ngubu, harimo gushyiramo headset, ama ekuteri n'ibindi nk'ibyo. Ubwo yatangiye kuboneka muri kinyejana rero cya 3 generation, ubwo hari habonetse BlackBerry niyo yasohotse mbere, isohokeye mu Buyapani. Ubwo izindi zose zagiye zikurikiraho ari amoko atandukanye, ariko ubuhanga bwa mbere bwaravuye muri Japan. Nuko rero twari tugeze muri 4 generation, ikinyejana cya kane mu byerekeye no gukoresha telefone. Aho hari tariki 14 z'ukwa 12 muri 2009, hari habonetse iryo koranabuhanga ryiswe 4 generation cyangwa se 4G. Byarihutaga na n'ubu turacyarikoresha bamwe mu bihugu bitandukanye, ariko abandi bageze imbere bari kuri 5G. Niba nawe ukiri kuri 4G, nawe urumva aho abandi bageze. Noneho haje kuboneka telefone yasohotse mbere muri 4G, yari izi telefone zikorwa n'uruganda rwa Apple. Zindi zari iPhone, Samsung Galaxy S4, nibwo zatangiye gukora. Bona nubwo hamaze kuboneka n'izindi, ariko izo nizo zabanjirije. Aho nawe ukiri kureba iyi video, tegereze neza urasanga telefone yawe ari 4G. Ngiye mu bazungu bamaze kwigira muri 5G, biragaragara ko abanyafurika bagenda basigara inyuma, ariko niwe hahandi tuzagenda tubakurikiye tu. Naho reka twigire kuri 5G. 5G telefone yasohotse bwa mbere, yasohotse muri 2019, ibonekeye muri South Korea. Iyo yitwa BlackBerry K2RE. Iyo niyo ya mbere yabonetse ikoresha 5G, ibonetse muri icyo gihugu tuvuze haruguru. Niba ari bwo bwa mbere wumvishe ikiganiro, bizakugora gusobanukirwa generation, ariko nzi ko uzabyumva tu. Icyambere ugomba kumenya nuko iyo habonetse generation iyo ari yo yose hubakwa undi munara. Ubwo rero bisobanuye ko igihe hari 1G, ubu hari umunara ufite izo mbaraga nkeya, niyo mpamvu yagiraga rezo nkeya, birazamuka bijya kuri 2, tugeze kuri 5 rero habonetse iminara ifite imbaraga cyane. Ubona nubwo ikoresha wifi nyinshi nangwa se MBs, ariko ikora vuba byihuse ni nk'umurabyo. Icyo kijana turimo rero ni cya 5G. Nawe rero ndakugira inama yo gushaka telefone rwose gafite 5G, ubundi ukagira network yihuta cyane nk'umurabyo. Aho kora subscribe ukomeze kubana natwe. Tuzajya dutambutsa ibiganiro byose byerekeranye na tekinolojiya gusa. Nubana natwe uzahungukira byinshi ndetse uzamenya byinshi. Bye.